imyaka isaga ijana n'imyemerere ya gikristo igeze mu Rwanda bamwe bakuze yuko uburyo kuri Noheli ari umunsi bishimiraga kwambara umwenda mushya ku buryo imisozi myinshi yabaga igaragaraho abaturage benshi bakora ingendo ndende baherekeza ku nsengero no kuri za kiliziya bitewe n'uko icyo gihe aho basengeraga habaga ari hake mu gihugu. Icyo gihe twambaraga amakabutura amapantaro yaje nyuma tukiri abana nta mwana wambaraga ipantaro n'inkweto ntawe wabaga zifite kereka abana bo mu bakire cyane wahoga ufite ipantaro ikabutura yo kujyana mu munsi mukuru nkanjye kubera ko nari umunyeshuri natangiye kujya mu misa ndi umunyeshuri niyambariraga ishati y'ishuri nkagenda n'inkweto ntazo nari mfite nigenderaga n'ibirenge nk'abandi bose twambaraga imyenda ya cotton kwe niyonzi kuko burusu iyo ntago twabanje kuyambara twambaraga imyenda ya cotton kuko imyaka yacu ni miremire. Mu gihe bifashe imitako igezweho ndetse yaka ngo muri icyo gihe cyabo bakoreshaga imitako isanzwe ku buryo babaga bafite isuku muri icyo gihe cya Noheli twatakaga indabo nyine zijyanye n'icyo gihe twakuraga ku biti biraho kandi zikaba nziza mbese tugacana n'amatara kaka mbese ibintu biraho nibyo twakoreshaga biri hafi umwenda bakawuzinga neza ariko bawujya ugasanga n'umukunzo ku kabutura bari bazi kujya n'isima hasi bari bazi gukuyengera n'intuza n'intosho urayizi intosho kakunjuka si kwajuti ni sima kana tarisi bacaga amainoze mitumba y'amakoma y'ibitoke bagashinga ibiti bagasakara abantu bakicaraho abatumire bakaza bakishimira umunsi mukuru bakabaga ihene babaga barenze inzoga ibigage bakanywa bakishima kandi wari wo munsi mukuru ukomeye cyane kuri twebwe nk'uko umusatsi twari dutuyeho. Ni umunsi kandi benshi bemezaga ko warangwaga no gusangira kuko nta muntu wimanaga Noheli muri icyo gihe. Ni uko kera twaranywaga tukanarya abandi bafite amafaranga bakagenda bakagura nk'imyenda bakambara bakinezeza. Ikintu gikomeye nibukira kuri Noheli iteka ryose nta muntu wimanaga Noheli wavaga muri uru rugo bakaguha ikigage ugaca kuri kiriya bakakugaburira mbese wasangaga ari ibintu by'iminsi mikuru byo kurya no kunywa umuntu ava mu rugo ajya mu rundi byabaga ari umunsi mukuru cyane. Gusa bavuga ko babaga baberewe bitewe n'uko benshi babaga bambaye imyenda mishya ndetse bakanifasha ibiribwa bari bafite icyo gihe ndetse bakanabaga amwe matungo yabo. Abo bakuze bavuga ko nk'abana basangiraga na bagenzi babo bafitanye urugwiro ku buryo bishimiraga ivuka ry'umwana Yezu. Ibirebana n'imitako bamwe mu bakuze bavuga ko bakurungiraga inzu zabo bakifasha indabo zisanzwe ndetse n'amashami y'ibiti bagataka ingo zabo ku buryo babonaga hatatse neza. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.